Ladies and gentlemen, ni Emma Santana ugarutse, mbazaniye agafilime keza kitwa Suko Bizahora, gaca kuri channel ya Julia TV Show. Ni agafilime keza, mugende mukarebe, harimo abakinnyi beza b'abahanga mwahoze mwifuza kubona. Guys, mugende mukarebe, karimo message nziza kandi ndabizi ko muzagakunda. Murakoze cyane, mwa. Ma Santana, comment ça va? Ça va bien. Eh, wayibonye? Inyi? Eh? Ndakubaza, wayibonye? Inyi? Filime nshyashya iri kunyura kuri Julia TV Show. Ntayo nabonye. Yitwa, ntabwo uzi ukuntu yitwa? Oya. Yitwa Suko Bizahora. Suko Bizahora? Suko Bizahora. Uyu ni filime nshyashya ugiye kuyisanga kuri Julia TV Show. Stay on tuned on Julia TV Show. Kora subscribe, like, comment, comment and share. Noneho hagiye gushya. Niko kizamuka. Suko Bizahora sha. Ese iyo urebye n'umuntu ntabwo ushobora kumusuhuza ngo uramubaza uko yiriwe, umubaze n'ukuntu ameze? Ko ari wowe uje unsanga se, kuki utansuhuje ngewe? Zikaba zamura sha ijosi sha, inkono rimaze kubibona, nta kibazo. Yigishije gufata ku gakanu. Ariko wari ubizi neza ko ngenda umugabo wawe. Nibyo se ko nende kuvuga ngo oya, iyo yireka nende kubwira uriya muntu ngo wenda agire. Ubwo nsanze hano, wenda nende kunywa akantu, ariko ntabwo bivuze wareka yuko kakazana oya. Tukagasangira. Oya, njye ntabwo nshaka gusindisha muramu wanjye. Ajya ubwo ngende muramu wawe. Guca ngo bajye muramu gwanje. Umva rero ngubwire ikindi kintu, sister wanje ubu ngubu yatujije. Ngo? Ibintu nabimubwiye, yabyemeye. Ngo iki? Ubu ngubu nushaka kuvuga ngo uri muramu wanje, ubihagarareho n'amaguru gombi Oya, cyangwa ubyicareho cyangwa ubijyameho. Rudomo. Eh. Rudomo, mbabarira uvuge neza. Nyine njyewe Oya, mbabarira uvuge umva neza. nyine ngubwire wabo, nje ntabwo nakubesha, amakuru nagamuhaye, ndamubwira ati hari umuhungu ugukundaga. Aranzirega. W'inzobe, yambwiye ngo arakubuzi, ngo ni wa muhungu umeze nk'abazungu. Ndavuga ati niwe umeze nk'abashinwa, ufite n'imisatsi zimeze nk'iz'abanyetiyopiya. Yego, komeza iyo nkuru, noneho miramanuka ikajya None mu muze nkumva utuntu tuje mu meri tunkura, nkumva tugiye gusohokera ahantu ntavuze. Eh, arangije rero arambwira ngo nawe yari yaragukunze, yarabuze ukuntu yabikubwira. Nisi ko nawe akanga kubyumva. Oya, hari igihe yaba yaratinyaga ba mama, kandi na ba mama nabo narabibabwiye. Yego. Eh, nabo basa naho bakuzi nyine, nuko batari bakubonaho, ariko barakuzi. Eh, ahubwo gira wongere umushahara go kuja uramba. Ndaguha izindi desi. Eh, nazo muzitambukije. Amva nkubwire, banza umbwire inkuru yose irangiye. Mbo inkuru yose rero, njyewe cyagiye urabizi yuko wambwiye tu, nagiye umukobwa mubwira amakuru rwose, ndamubwira ati rwose nari mvuze ngo rwose chéri, kandi ari mushiki wanje. Ndamubwira ati rwose mushiki wanje, sister wanje, umuhungu witwa Wabo uramuzi, numva nawe asanzwe akuzi. Cyo ibyo ndabizi. Mfite ubushobozi n'ububasha bwo kukwirukana nkazana undi, ntabikora. Ariko hari igihe ujya wibagirwa ko twasezeranye. Ibintu byose bikorwa n'amafaranga. Ariko uretse gato, kubera icyo ujya wumva mu buzima bwawe ikintu cyose ari amafaranga? Iyo ntagira sore kuba waraje kwicarana nanjye hano, nirwo wandagaye ibicece biri hakurya iriya, ijosi warinaze, usura ubugira ute, burya muri firigo ibyo biruzuye, ugira inzara ugashyushya, ushaka ahantu ho kujya ukansaba 60,000 nkagihumbi 100. Wabuzwa n'iki se kumbwira gutyo? Rero nagira ngo ati bino bintu byose biri kuzengurutsa kandi bigiye kurangira. Hamagara umukobwa waze hano. Si ubundi ubona uzanyuriye ibiryo kugeza ryari? Ubundi se uramushakira iki? Ugomba kubwira nicyo nshakira umwana wanjye. Fiona. Oya, uranzi turigana. Aha arambwira ngo ni wa muhungu twicarana gase. Ndavuga ati ni uwo witwa Wabo. Ndangije ndavuga ati sinone ibijyanye n'urukundo rwe mu mutima urabizi. Arangije arambwira ngo yarabizi, ngo nuko atabihaga umwanya, ngo ntabwo yari azi ko umukundaga bya nyabyo. Byarangiye avuze rero ngo kuva nawe wabyata ukabibwira musaza we ari we njyewe, ngo nawe aragukundaga. Iyo nkuru yayivuze? Yayivuze nk'umutima gwe gwashwanyikiye mu gwawe. Je ntakubeshya, ni umwana w'Imana, ndanasengaga. Hanyuma ubwo igikurikiyo njyewe rero reka nkusabe. Ngiye kugutuma. Yego. Wa do wa mwana wo kwa Nuzi yaguze imodoka sha. Iyi ngo sha rebera sha ari kugatwara ye. Kariya niko ye. bita hajya ngo? Kariya bakitaga akabeni. Akabeni. Eh, atari akabeni, atari ntabwo ari akabenzi. ibeni. Ni akabeni gato. Gato. Eh, mbo rero gira utanyibagiza kuri ya gahunda yo kubumba. Nyine nanjye kukubwira. Eh. Ngiye kuguha ayo mafaranga n'ubundi angana na yandi naguhaye cyagihe. Nta kibazo. Ariko banza wumve ijambo uri bumubwire. Eh. Umubwire ngo umunsi utazi azaza kugusura. Umunsi atazi. Umunsi atazi umukunzi wagukunze ubuzima bwiwe bwose, ati "I love you so much." Guhora biraba. Ati "Anagupenda sana." Ibyo bisobanuye iki? Njye Mwana ndamupenda sana. ndona aba ndi kumutuka Njye se we? ndamukunda. Eh, uramukundaga? Ndamukunda cyane kandi. Icara aho hafi ya nyoko uri mu bishyize. Ndi muri salo. Uri muri se ibyo uri gutunganya? Oya, nanjye kureba filime. Rero mwana wanjye, bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo iyo umwana ataganiriye na se ntamenya. Icyo sekuru yavuze. Ntamenya icyo sekuru yasize avuze. Reka nyikubwire rero, mu mikurire yanjye ngerageza ababyeyi bandeze neza, sibyo? Bandira kugira ikinyabupfura, bandira kumbwira ngo ujye wumvira abakuru, ntukajya usuzugura n'umuto, ntukajya umusuzugura. Nyoko ubona aha ngaha twateretanye, biba ngombwa yuko dushakana, turababyara, nawe uza mu bo twabyaye, urumva? Yego. Rero muri kano kanya ikintu nshaka ni ikintu kimwe. Ndagira ngo mu mikurire yawe, uko uzakura, uko uzatera imbere, uko uzajya ugenza, uko ariko kose, ntuzabe ba nyoko. Kubona nyoko gutya ameze aranzonga, arambabaza. Ase ubwo ibyo bintu nibyo kubwira umwana wowe? Reka mbimubwire n'umukobwa atazashaka umugabo akajyana imico yawe mu rugo rw'abandi, ugasanga umwana wanjye mumufashe nk'aho ari ikintu ari ikintazi. Aho ushobora kubikora akabibona nk'aho wagira ngo ni ibintu bizima, akagushima kandi wapi. Ikindi kintu ugomba kuvuga, ugomba kumenya, ni ibintu bibiri bijyanye nyangara. Ndabizi ko umukundaga, naho ubundi urukundo rwo yavuze ngo upenda sana, ibyo numvishe nabyo ari kubivuga aha gabanya 400, ariko naho ntabwo birangiriye. Oya, humura, wowe genda, ibindi tuzabisoza. Nta kibazo, none se Umunsi uhuriza. Eh. Yego. Nyine hari ukuntu numvishe ariko uvuga ati si wumvishe wabo ku mutima gwanjye angunda angundaga ku mutima gwe bya nyabyo, cyangwa ni bya bindi by'amagambo? Mubwire ngo ndari iby'amagambo. Njye ndamukunda bitari iby'amagambo. Ndari iby'amagambo. Ndamukunda byo mu bikorwa. Mubwire ngo noneho nongere mubwire ibindi. Noneho umumbwire ngo Eh. Wabo yambwiye ngo nkubwire ngo akaririmbo kavuga ngo ngiye kugutekereza biba bimanura inyenyeri zose zari kuba Eh. zituriye iwawe, I love you, oh baby baby. Mbabarira umumbwirire. Aha. Ngiye kugira muramu wanjye w'umuhanzi, nta kibazo, kaze ngende mbimubwire. Sawa sawa. Kara karimo ngiye kugutekereza biba bimanura inyenyeri zose zari kuba zituriye iwawe, oh baby baby, oh baby, umora mu bitekerezo, oh baby. Ah, cyamucika wanje uzamuha urukundo pe. Njye ndakubwiye ngo nzamutetesha urukundo rumurenge. Muramu wanje w'umuhanzi ngiye kumugira. Sawa sawa. Sawa, ntari bikaje kumubwira. Umusuhuze. Ngiye kumusuhuza, nta kibazo. Yego, mereza ya byeri nyinywe. Sawa, mereza ya byeri nyinywe. Uriya murumuna wawe ukoresha uko ushoboye, sinzi uko uzabigenza, amvire mu rugo. Ngo iki? Uno gukora ukuntu. Ako ujya wibuka ko murumuna wanjye bamunsigiye? Rero igihe cyageze cyo kujya, yakuze, yameze ibintu byose, amabere yaraje, afite ubwenge. Akubangamiyeho iki se? Aho aryama uraharyama? Akubuza guhaga? Aryama mu nzu yande? We aryama mu nzu yande? Yacu. Uko wagira ngo wowe waranshatse cyane, njye wagushatse. Inzu yacu. Rero mfite ububasha n'ubushobozi bwo kumwirukana, simukine mu rugo. Ikindi kintu ugomba kumenya, iriya mico yiwe nagashaka nzaza akayigishiriza abana banjye. Urabona ko mfite umukobwa ni umwe, rero ntabwo nshaka kamera nkawe n'uriya murumuna wawe. Iyo mico yanyu na murumuna wawe muba mufite, mujye mwihuriza ahandi, ariko apana kuyanduza umwana wanjye. Nibyo nakubwiraga rero, umwana nushaka yisubira mu nzu kugira amazi muje abyo, ndaje ndinywera, nsigaye mvugana na nyoko. Pfiyo, genda mu nzu. Kandi ibyo bivuze kubyumvisha ndandansisha imico mfite y'uburaya byo kwambara ubuntu buto butoya. Igihe mureba nkabona afite ikibazo mu mutwe, nkabona ubwenge bwe bwaramanutse bujya munsi y'ibirenge. Ni umuntu wakwiye kwifata kuriya jesoma. Tuvugishe ukuri, ubu wari uhamagariye iki umwana kumubwira ibyo bintu uri kuvuga? Yaje kumubwira yuko imico yawe abyumve ko nashaka azayandura. Sha, murumuna wanjye rero ntazava hano. Umunsi wabonye nasohotse muri runo rugo, nibwo nawe azaruvamo, ariko murumuna wanjye ntazava. Wagiye none azi ko byamfasha, wenda nkazana undi wenda. Akabi ntaho kajya rero n'imirere. Shaka ukuntu ufashakisha rero uriya murava hariya mu rugo, bitisi urugo ndarusasa, ndarusenya. Ase murumuna wanjye agutwaye? Ndarubacengera hejuru koko ki. Kuba yambara imyenda migufi se si uburenganzira bwe? Hanyuma byambara gute yaba uzi ko mfite umwana muto w'umukobwa? Keretse arimo Abibonye. arigirira irari yabyambaye aha. Wowe umwana wanjye njyewe nagerera n'abantu ntazi ubwoko bwabo, abantu by'ibintu by'ibicucu kama siko wagira ngo mwe neza mwaratumbye neza, muratumbagana buri munsi hari ikintu na kimwe ngo nakora. Menya ko rero nta Simurya nimunywa oke. Nta hazaza. Igizwa hirya se n'itambukira abantu nigeraho. Uzi kuza uvuga nabi gusa. Njyewe icyo ngwisabye, koresha uko ushoboye, ubwo rwa rugunda ruve hano rugende ahatari tuzanyindurize imico umwana. Nta hazajya. No turareba uru rugo nyine mu Rwanda ahazajya mwagiye muri wese se bakajya babanya hejuru mwa ntumbe. Kumva ngo uri umukire ufite amafaranga ariko nta kintu akumariye, ari ukuyarya induru ikuri ku mutwe. Mbanze njye kureba uriya mukobwa ko birarenze. Si uko bizahora.